kandi dukurikije Nibimaze iminsi byumvikana hirya no hino mu gihugu aho ubukwe bupfa ku munota wa nyuma kubera ko hari umwugaraga yavuga ko mu bagiye gusezerana hari uwo babyaranye umutanya abana. Ese bagiye kwagiye kubakwe mu muryango? Uwanjye usigiye. Uzawitaho. Urugero rwa hafi n'urw'uyu mubyeyi wo mu mujyi wa Kigali werutse guhinguka ku murenge aho umugabo we babyaranye abana batatu yasezeraniraga n'undi mugore maze ubukwe buhagarikwa buryo. Bamwe mu baturage bo mu mujyi wa Kigali twaganire bavuga ko ibibazo nk'ibi byiganje mu muryango nyarwanda ngo bitewe hanini n'uko umwe mu bashakanye asigaye ava mu rugo rwe ahagiye ngo ntiyigaragaze uwo ari we cyangwa se yivuga uko ari. Dore nk'uyu mugore twamusanze ku biro by'umurenge wa Remera nawe ngo nicyo kimugenza. Kandi ubu icyanzanya naturutse muri Nyagasambu buriya mu 2020 umwaka gutya ugiye gushira nagiye kumva ngo yaragiye ndibaza ese umuntu tubyaranye abana ubundi byari byari cyenda ariko batanu niho bariho twaranasezeranye ubundi byo naje kureba hano ndumva ko mbimenye nasanga sakuza pe. Ibi kandi abihurizaho na bagenzi be nabo bavuga ko kugira ngo ibibazo nk'ibi bikemuke burundu ngo inzego zibanze cyane ziriya zibasezeranya nazo zikwiye kubikangukira zikagaragaza ko amazi atakiri ya yandi. Nta marari y'abantu abara umusore umugabo akararikira akumva ko adashaje urumva yaba afite inka amafaranga n'urumva ko asaje ntiyumve ko ari umukene ibyo bintu nyine bikamujyaho. Umugabo umuntu arabyuka ajya kwiruka ashaka amafaranga agataha agasanga nta kintu yibitse umugore yamubaza ati reka reka ugasanga intonganya ziravuka waramuta yigire ku ruhande abonye umukobwa ufite amafaranga nkuye gifite abana babiri ariko nubwo nje umwana umwe ntabwo namuboneye icyangombwa ngiye kugishaka nacyo ariko nubwo najya gusezerana ahandi bakagomba bakamenya uwo mwana we ko umufite azaba ahandi. Umuyobozi ushinzwe irangamimerere mu murenge wa Remera avuga ko nabo nk'ubuyobozi ntako baba batagize ahubwo ngo icyabona nuko hakwiye impinduka mu itegeko ryo gushyingiranwa. Umenye yuko abana bafite ntacyo wabikoraho kubera ko itegeko n'ubundi mu bituma umuntu adasezerana ntabwo birimo. Mpamvu zituma umuntu ataza mutamusezeranye ntabwo birimo. Wenda ushobora kubimenya ukamuhamagaza mugakemura cya kibazo akagaragaza uburyo azarera abana akagaragaza uburyo azabafasha ariko ntibyamubuza ko asezerana. Ibyiza rero kugira ngo ikibazo gikemuke burundu nuko hahinduka itegeko umugabo ufite abo bana ntasi rwose ntibamwemerere gusezerana. Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ivuga ko ikibazo kiri ku baturage naho ubundi yo ngo nta kindi yakora kitari ubukangurambaga kandi hori bukora nk'uko umuvugizi Havugimana Joseph kuri yabivuga. Ikibazo nyine kiri mu baturage. Ikibazo kiri mu baturage duhora mu bukangurambaga tubabwira mureke gushaka abagore benshi mureke gushaka kubana n'umugabo mutasezeranye ariko baranga bakongera. Twebwe duhora mu bukangurambaga kandi ubukangurambaga tuzabuhoraho kugeza babyumvise kuko n'ingaruka nyine bagenda bazibona tugenda n'ingero tuzibagaragariza ariko ubukangurambaga ntibuzahagarara. Ubusanzwe itegeko ntiryemerera umuntu gushyingiranwa mu gihe hari uwo bashyingiranywe imbere bataranatandukana naho mu gihe yaba babanaga batarasezeranye ariko barabyaranye babanasabwa kwemera kujya mufasha kubarera kandi bakaba bamwanditseho. Gushyikira imbogamizi n'abaca ku ruhande bakajya gusezeranira ikantarangeho batabazi ngo byanahuza n'uko sisiteme itabafite nk'abasezeranye ugasanga koze ubukwe bucece maze wa muryango we wa mbere ukabigenderamo.